igihe ubona umukobwa atwaye imodoka ati gute umukobwa atwaye imodoka kuki ubonye umuhungu atwaye imodoka ndatekereza n'abahungu bo nisine n'abahungu nukerega ariko nta gace cya mbere so umukobwa ariko abakobwa murakabije iwanyu urabyuka umaze imyaka ingahe muri showbiz gato nkubwire urabyuka umukobwa barakubyara akakwishyura amashuri yose iwanyu iyo umukobwa aricyo gishoro cyayo umukobwa no ku mubiri wacu aricyo gishoro bakabaye uvuka ababyeyi bakajya tangira kugukorera baguha amavuta henze bagukorera ibiki bagukorera ibiki kugira ngo wite ku ruhu rwawe ariko teki ubundi umutwe nicyo cyane n'abakobwa mwifata mu rugo mukicara mukavuga ngo imibiri yacu nizadutunga zero uwo mubiri ejo bundi ushaka kuzasaza ukabona gaze guturikana isuri kare inyuma ijisho rikareba buretse gato kugira ngo mbereke ko imibiri yanyu abakobwa benshi hano i Kigali sindi butinye kubibabwira by the way hano i Kigali muri uyu mujyi si abakobwa gusa n'abahungu reka maze ngo point nta muntu ujya wanga ijana rya muri nta muntu wanga ijana mu gihe ngenda kwinjiza amafaranga yanjye ugashaka kuzana ndi buretse njya mubaze erega reka nkubaze si umubiri wanjye umva nkubwire we Debora umva nkubwire nanjye umva nkubwire ikintu kimwe Debora cyamwamba bari umuntu mukamumbwira muri comment ko abakobwa hano benshi please uzabana bari bubivuge umuntu ujya gutanga comment umuntu uri butange comment n'abagabo umunsi ko muri respecting ababyeyi banyu abashiki banyu inshuti zanyu z'abakobwa baririrwa na abahungu kambabwiye namwe ukoresheje umubiri wawe ubwizufite hari abakobwa betse manze mbwe abahungu muri hano hanze hari abahungu mufite sura wewe mutajya masha kwiyakira uterese umukobwa arakwanze ntago ushaka kumva ko nuko atagukunze oya ntago ushaka kugisha ngo nuko atagukunze ariko uragiye kurikiye amafaranga sinagukunze kubera cyo kundana n'umukobwa mukabana akaguta kubera ubukene ufite hari ikintu niyo atagutaye ahora kubyarya kubera umubiri wawe abahungu mufite ako karwara abahungu bose muri kundeba karwara muragafite abahe ari mwese wowe nabandi bagenzi abahungu namwe muze utereta umukobwa akakwanga yakwanga tuvuga ati nuko nta mafaranga mfite yakurikira afite imodoka uwo muhungu ashaka afite iyo modoka Dese Debo anayikurisha tubyongereho tuburana bundi ubungubu yo kamera kuri setinze tukiri inyuma bukabanza ibyo twa turi kuburana Stone are you ready niba wanyweye iki are you ready yeah. So gusa twatakumbuye ongera kuri subscribe ukoresha nimba ukunze kano ka video ukore na like comment tubitekerezo byawe undi dukomeze dukundane siyo logo yacu harya gukundana inshuti okay inshuti banza ugira ikintu ubwira kunzi bacu ese ko wumva wariye giye nari banza babwire ko bakunda dukomeze ikiganiro ndabakunda ariko niba wumva ko ngukunda nkorera subscribe kuri Solo TV unkorere share wana by the way yeah it's okay no man njyewe man mfite ibintu byinshi kwabwira akurasa neza shu kuntusa umuhungu uri ko cyaje wabonye musheri se nyuma ya cyaje uransa neza ariko nje ahira w'i Rwanda mbere cyane w'i Rwanda yes ni Debora muramuzi na Stone w'abanyarwanda gikunda w'abanyarwanda nje ntago ndi w'abanyarwanda w'abarundi w'abanyana ariko ukunda abarundi bukuretse gatanga ukunda abarundi mana abarundi ndabakunda ese bakundira iki ndashaka kubanza kumenya ikintu ukundira abarundi vraiment nzabibabwira vraiment doko d'ailleurs mu kindi kiganiro ama vraiment doko d'ailleurs mbanze hano mburane nawe mbanze kuko ndashaka kubanza umbwira impamvu ukunda abarundi urataka mbibwiye topic y'uyu munsi yitumureke topic y'uyu munsi iragira ngo ese igishoro cy'abakobwa ni umubiri wabo umubiri ushatse kuvuga n'uwese ni inzara n'amaguru cyari cyo cyose kihe uri gukurikira yumva ashaka ni umubiri wacu ni isura yacu ni kuko ndabizi mana abahungu benshi no hanze abantu bose bwati ndi umukobwa babura amafaranga ati ni gute ubura amafaranga reka mbabaza umuntu abakobwa mubura amafaranga gute uragenda itangazo ndi umukobwa ndashaka amafaranga ya hari rero nabonye ko kaba baby bafite agaposta kanditseho be pretty and we need money so nibyo dukora mu Rwanda cyo dufata amaposta twandikaho amafaranga turi abakobwa mu amafaranga reka nanjye nkubaze
umukobwa w'i Kigali wese ari kugira imyaka 18 atunze imodoka. Ceceka. Nge ndi umugabo ndakora guhera ninjoro. Ceceke ntunsubize. Si ufite telefone ya miliyoni? Uzi narayikuye. Si ufite telefone y'ibihumbi 70? Sindi umugabo nyine nzi warayikuye. Abasaza nabo ahubwo aho bari ntibagishaka kwiteza abantu bakuru. Umukobwa w'i Kigali akabera aragasukura kabisa. Utunga telefone ya miliyoni mutunzwe n'imibiri yanyu nyine. Umubiri wanjye si wamesheje no telefone mfite, sibyo? Waguhesheje iki? Umubiri wanjye ntabwo ujimesha telefone kankubwira. Oya, oya debo buretse. Telefone nje. So telefone ya miliyoni 100. Narayikoreye. Warayikoreye? Wakoreraga ngahe? Narayikoreye. Ayo nakoraga se ngo yamenye iryo nibanga. Ikindi kibazo. N'abashu. Bari ku byaba n'abashu. Bari kutureba. Nyine niba n'abashu barabarebere. Garega barabashu bahanze amaso. Sibyo kamanze nkubwira. Stop. Pe sindi kwakana ko hari abakobwa bashobora kwagira mugabo akagwa amafaranga bibaho cyane. Ariko ntago ariyo point yambe umukobwa ngo umukobwa amafaranga. Igihe ubona umukobwa atwaye imodoka atire guto umukobwa atwaye imodoka. Kuki ubonye umuhungu atwaye imodoka? Ndatekereza n'abahungu bone sine n'abahungu nukerega. Ariko ntagaco cyambere. So umukobwa ariko abakobwa murakabisha. Iwanyu urabyuka. Umaze imyaka ingahe muri showbiz? Gato nkubwire. Urabyuka, umukobwa barakubyara akakwishura amashuri yose iwanyu. Iyo umukobwa aricyo gishoro cyayo, umukobwa no ku mubiri wacu aricyo gishoro. Bakabaye uvuka, ababyeyi bakajyatangira gukorera baguha amavuta henze, bagukorera ibiki gukorera ibiki. Kugira ngo wita ku ruhu rwawe. Ariko teki umutwe nicyo cyane. Sto nimba nta ese uwo mutwe ufite ntabwo nge ngufite. Nta mutwe ni zero. Nutawugira birakureba. Arewe. Niyo mpamvu muzasiga hari mwarakene. Hanyuma reka nkubwire abakobwa tubakira. Oya buretse wijya kuvuga ayo magambo. Umukobwa uhera mu gitondo kugeza nimugoroba aryamye. Uyikumirwa. Social media zirahari, you know that. Hawe nibakora akazi kuri social media nuko akazi online. Ni kakazi. Oya. Man hari ubuzi bwinshi bwa online. Hari ubuzi bwinshi burakorera mu rugo. Okay, abantu bakora muri anoma call centers. Bakorera mu rugo, right? Ashaka kwa ryamye telefone hari. Hari abantu bakora mu marketing strategies akora iki? Aba marketing strategies y'ama. Hanyuma abahanga amafaranga ngahe? N'umukomisiyoneri. Ashaka guhembwa ubukomisiyoneri nabwo babikorera kuri telefone. Umukomisiyoneri w'umubiri we n'ubundi. Ubukomisiyoneri amazwe. Herega n'uyu mubiri tuwukorera ubukomisiyoneri. Hari ikintu gitandukanye sibyo? Icyo ushaka kumva. Ntago ndi guhakana ko hari abakobwa imibiri yabitunze. Aborese urumva utangiye twaje turimo turagendana. Ibyo ntabwo ntsibiyakana. Tugendana. Ariko ikibazo kiri umukobwa arava buretse gato. Nako nabantu bose abantu mwikizemo ngo umukobwa. Dore defa abakobwa mufite. Dore defa abakobwa mufite. Kubagaba imene. Ese kubera iki witora mu gitondo ugahamagara umuntu ati nyohereza ibihumbi 50 kuri telefone yanjye? Ntago ujya hamagara umuntu ngo mu mafaranga. Oya bansubira mu mafaranga. Ende nguriza ya natwe nuko tuvuga. Uvuga murabishyura se? Murayabasubiza? Turabasubiza. Urayabasubiza? Ndayagusubiza ni gusa amafaranga zagusubiza. Niwe se ni wowe mvuze. Ubwo nawe urabikora ubutanye n'abagenzi banjye zagusubiza. Oya niba umuntu ashaka kwajya ashaka kujya akabara amafaranga, sibyo? Hanyuma reka nkubaza. Amakora nka kwishyura. Yo utandukanye na sheri wawe kuko nta mafaranga afite. Ugakunda umusaza ngo ufite imodoka ngayemeye ko ntake. Wambaye inkweto 60 ukorera ibihumbi 50. Cecekaho. Uguze telefone ya miliyoni 1.5 ku kwezi ukorera ibihumbi 80. Kandi mu mezi abiri ugeze mu kaza ko kanya uhise utunga telefone ya miliyoni 2. Umwenda uhenze buretse Rihana yambaye umwenda turi amwenda ejo ngomba kuba nkugura. Bite sheri? Ni sawa. None se shu bebe wambabariye ukampareza hari umwenda nabonye ndashaka ko duhura. Ubwo tayari nawe mu buriri parfum. Ahubwo cyo cyose cyabari cyabagabo mwebwe sibyo cyo cyose warubashije ngo kuki ugusiga boyfriend wawe umukene ugasanga umuntu ufite amafaranga kankubwire se utagumana nawe kuba nge mbasha kuba nakorera amafaranga yanjye ntago nkeneye umuzaza kumparazita sibyo cyetse ntaza mu rwa rukundo riri unconditional love nkajya kundara usinye umuzaza kumparazita cyo gushaka umuntu cyo ko ngo nta mwangiye ko nta mafaranga afite nta mukunze kwera ko juste hari byo tutumvikana hari ibintu byacu bitalining hari je mbona ko ndi ku giving ibintu birenze kuruta ibyo ndi ku receiving kandi mu rukundo ni 50-50 muri balancing
wenda ufite amafaranga bikabaza guhura ko afite amafaranga ndetse tunabalansinga ntago namukurikiyeho ayo mafaranga namukunze none se mbwira umukobwa wese ukunda n'umugabo ufite amafaranga kuva watangira gukora akoreye amafaranga angahe iryo ni ibanga ryanjye n'abashumwe bwe nzabibabwira abari abashuma babareberega bari abashuma umunsi uzaba udahari njye nzabibabwira umunsi njye nzifata nzahangaha mu bakobwa muziranye mwebwe mwenyine gato mu bakobwa muziranye nta mukobwa wirirwa uryamye guhera mu gitondo kugera nimugoroba uwo mukobwa umwaka ugatoboka imodoka ziparikiwe ku gipangu buri munsi baba baje gufata umusoro bahataye uwo ntago ari umurisheri wanjye baba baje gufata ikibanza bahasize hari ikibanza ahubwo nyine cya wa mubiri wavugaga ahubwo mwebwe hari ibintu uri utandukanye uri kuvangavanga uri kuvanga nanjye hari ibintu kuvangavanga ibiki hari itandukanizo ebyiri hari abakobwa bakoresha umubiri wabo kuyobona amafaranga ibyo bintu singize mbihakana tubyumvikanaho abanyarwanda singize mbihakana kuki tutavuze ko bose badahari iyo ntabwo ari icyo kintu cya mbere kiranga umukobwa ngo umubiri wanjye nicyo gishoro nzajya kwa muganga ngiye kuba umuganga nyine nti ngiye mfite umubiri mwiza mu makazi uzerekana iki ngewe nawe abakobwa bacuruza imibiri yabo bakoresha mu mutwe umubiri uza nk'inyongera hanyuma ufite akazi urabyemera ko uyu mubiri usaza uba ufite akazi ukora uyu mubiri urabyemera ko usaza uyu mubiri urabyemera ko usaza urasaza ushobora no gusaza ku myaka 10 n'ingana sana 20 n'ingana nashaje nashaje abaye aricyo tuvuga ngo ni priority nyine icyo kintu cya mbere mu buzima bwacu kinyinjiriza nazabaho ne mu gihe umubiri utajyahari gaze iramutse nurikiyeho mu nzu umubiri ukagenda nabahone ubwo nyine isi yawe yabikora n'abakobwa mwifata mu rugo mukicara mukavuga ngo umubiri yacu nizadutunga zero uwo mubiri ejo bundi ushaka kuzasaza ukabona gaze guturikana isura ikareba inyuma ijisho rikareba buretse gato kugira ngo mbereke ko imibiri yanyu abakobwa benshi hano i Kigali sindi butinye kubibabwira by the way hano i Kigali muri uyu mujyi si abakobwa gusa n'abahungu kamaze ngo point nta muntu ujya wanga ijana rya muntu nta muntu wanga ijana mu gihe ngenda kwinjiza amafaranga yanjye ugashaka kuzana nde buretse njya mubaze erega reka nkubaze si umubiri wanjye umva nkubwire we Debora umva nkubwire nanjye umva nkubwire ikintu kimwe Debora cyamwambare umuntu mukamumbwira muri comment ko abakobwa hano benshi please uzabana bari bubivuge umuntu ujya gutanga comment umuntu uri butange comment n'abagabo muzi ko muri respecting ababyeyi banyu abashiki banyu inshuti zanyu z'abakobwa baririrwa na muzi mumbabarire mu nkompenkere uyu n'umugabo baririrwa na se uri umugabo ari cyane umusore inde baba ngende umugabo okay uno mugabo ni bari umugabo ni bari umusore cyo cyose mumubare mu nkompenkere umva nanjye nkubwira ikintu kibazo umukobwa nukuri umugabo ntabwo musaba amafaranga kuri umukobwa atakobwa ntibabara amafaranga n'umukobwa buretse gato Debora bereka manze mvuge n'umukobwa usigaye uturuka mu cyaro ukamuzana i Kigali yasaga nabi ceceka manze nkubwire ceceka ari ushaka kukugushaho njye Stone ifite amafaranga yanjye nkuye umukobwa mu cyaro aje i Kigali nagiye kumukubita agafondo tivuta ryiza iki cyiza uzi ikintu atangira kubona nkeneye ibirenze uyadafite iyo ntago ari abakobwa ni kamere muntu dora twifuza ikirenze n'abakobwa bafite akazi iyo ngeso barayifite kuki twumva abakobwa baryamanye na ba boss babo icyo gihe cyo kumva sibyo ashaka kuryamana na boss we iraha ry'umubiri riraho ariko ntago yayikoreshe ntago ari cyo gishoro cye ntago cyo kintu cya mbere yaryamana na boss ntago ari cyo kintu cya mbere uretse nkubaze ntago igishoro cye ari umubiri uri kubyumva mu mutwe niho hamugije kuri ako kazi hashaka kuzamo ibyo ntari kubera iki se yo baryamanye nabo ngiye kongera nkubaze ikindi kibazo kuki abakobwa benshi batanga imibiri yayo kugira ngo babone akazi wumvise amagambo ejo mundi muri Tour du Rwanda yabaye Miss Rwanda sayo ubu bayifatiye si imibiri yabo yabagize abamisi bamwe ese ayusho ko biko byagenze sinshaka na kubyinjiramo ibyo bintu ayusho niba atari ko byagenze Preskid yazize iki icyo yasize ko yabariye amafaranga sinshaka no kukimenya sinshaka no kuretse ngo ikindi kibazo icyo nimba ejo bundi barimo bigaho uretse gatoya niba abakobwa badatunzwe n'imibiri yabo uri kujya mu kazi mugiye ro muhungu ufite amashuri arenze y'umukobwa arenze y'umukobwa buretse ubanze mentioning ngo nakasi nyabaki buretse ufite mind irenze y'umukobwa ubwirwa n'icyo ufite mind irenze y'umukobwa oya buretse si wavuze se ngo akazi mu mutwe ni nkwereka diploma yanjye ko ikigo cyangize uwa mbere ndi uwa mbere kandi twashwaka akazi ariko aba boss
kubera iraha ry'abakobwa no gutungwa n'umubiri wabo akazi nyabaki hajya bajya bavuga ngo abakobwa bakicwa n'inzara hawe ko inzara irabica bagasabiriza mu muhanda Nyabugogo abo ni bamwe baba bihagazeho ariko umukobwa utihagaze hakoresha umubiri ibyo ntabwo n'icyo mpakana gusa icyo nakubwiye ngo si cyo gishoro cya mbere kuva wabaho ntabwo urakoresha umubiri wawe kugira ngo ubeho ntabwo ndakoresha ngo sinzakoresha n'umukobwa uri hano uri kutureba utarakoresha umubiri kugira ngo abeho utarakoresha umubiri ngo abone icyo kurya abone telefone abone izo make up dushaka abone akenda gashaka hanyuma ikindi debo uri ikintu wakoresha ndakumva debo ndakumva ariko reka nkubwire kubera icyo aka kanya njye Stone ndi umukene aka kanya nshobora kugutereta ukanyanga hari ahaza umuhungu ufite amafaranga ukamukunda icyo gihe ukoresheje iki abahungu kambabwira ukoresheje umubiri wawe ubwiza hari abakobwa wetse manze mbwe abahungu muri hano hanze hari abahungu mufite sura bwe wote mutajya masha kwiyakira uterese umukobwa arakwanze ntabwo ushaka kumva ko nuko atagukunze oya ntabwo ushaka kugisha ngo nuko atagukunze ariko uragiye yakurikiye amafaranga sinagukunze kubera cyo kundana n'umukobwa mu kabana akaguta kubera ubukene ufite hari ikintu niyo atagutaye ahora kuryarya kubera umubiri wako abahungu mufite ako karwara abahungu bose muri kundeba akarwara muragafite abahe ari mwese wowe n'abandi bagenzi abahungu namwe muze utereta umukobwa akakwanga yakwanga tuvuga ati nuko nta mafaranga mfite yakurikira afite imodoka uwo muhungu ashaka ko afite iyo modoka Dese debo anayikurisha tubyongereho ariko afite mu mutwe ibitekerezo byanyu biruzuzanya debo imitima dusohoke tujye hano mu muhanda umuhungu akwaka urukundo kandi abona rufite turebe yuko uri buri muhe nimba namukunda iyo umuntu agusabye ikintu so wangu none so tegereje uzakunda wowe murabifite buretse gatoya debo niza nkagutereta burenza nkagukunze sinzakwemera uzakunda nde uzakunda nakunze unataba gukunda nakoko gasiga tuniteretera bisigaye byemewe to those girls bafite confidence yo kujya kwiteretera no kuri shout out to you guys no kuri I respect you urumva ariko ibyo uri kuvuga ngo umuhungu akwatsa urukundo ntabwo ni Stone ni nkubwira ngo mu mafaranga uzayama ko yagusabye ningusaba ikintu uzakima ko nyigusabye ufite uburenganzira bwo kunyima ikintu kuko uteza gukwimura urukundo rwanje ko nje ntagukunda urankunda that's good ako nje singukunda so ndeka nimba w'imodoka je nkamukunda it's okay ntabwo namukunze ko afite imodoka utarufite imodoka namukunze okay urahakana ko imibiri yanyu muri uyu mujyi wa Kigali atari itunze abakobwa benshi ahubwo mwebwe bagabo imibiri ya imwege ko mutubona hanyuma abo twumva ngo bageza Dubai gusireyinga babageze uza bagiye gukora iki rero ako mana yanjye media ziri hano hanze abagabo muri hano hanze mufite ibibazo ntazi byari byo umukobwa arigira Dubai atagiye gushaka abagabo abo bitaba ashaka bagiye gucuruzayo isimbi bakora iki isimbi uriya gishoro cye n'umubiri we hari abandi bakobwa rero mwese mumeze nkawe ariko uravuga ahubwo hari ababikora biri professional bihishe ariko kanga kabikavumburwa iyo ndi kuvuga ngo sibyo umubiri w'abakobwa muri uyu mujyi ntabwo ari muri uyu mujyi umubiri w'abakobwa kuri iyi si kankubwire ni ubatunzi nshobora kujya gusaba akazi nshaka kuba muri receptionist nshaka kubiki hari ibintu biba bisaba appearance n'uburyo nakira abantu n'uburyo nyine acting amye kwakira abantu kuki tujyana se bakakanyima bakakaguha nshobora kuba mfite uburyo mbakiramo niba mbakira ndi guseka kwabakira akazi ntabwo barabona uburyo bajya kwakira nkakira ati mukiriya mwiza murakaza umva nkubwire tugiye kwaka akazi njye nawe turi kumwe biterwa n'akazi akariko wenda bambonyeho potential udafite hari akazi umukobwa yakora umuhungu atakora yes hari na kamwe hari akazi umuhungu yakora umukobwa atakora ni akaheza nta na kamwe sibyo rero niyo mpamvu turajyanye babonye potential yanjye iruti yawe twayibonye gute kandi turatangira gukora twese ko tugiye muri ukora interview turayikoze mnekoze uburyo ntabwo uzimamva bakaguhaye se uzimamva bakaguhaye ngiye ngo ntabwo ndi bwinjize ngo isura yanjye ntiyinjize okay ikibazo ni isura ntabwo babivuze sura yize icyo ufite ntacyo mfite none se rero hari abantu ubusa nta mukobwa wize kaminuza udatangiye n'ibyo bizi byo kujya gucuruza isura yawe iriho urabyemera ko hano hanze hari abakobwa beza babuze amafaranga basa nabi hari ubona umukobwa avuga ati abo basa nabi barayabonye ahubwo bakayarya nabi ariko barakoresheje imibiri yabo bamaze kuyihaga iyo ugurishije umubiri wawe barawuhaga okay tugaruke topic y'umunsi wayumvishije igishoro cya mbere cy'umukobwa ni umubiri ntago ndi guhindura ko sibyo ushaka ufite abantu nshaka amafaranga ntago ndi guhindura ko abakobwa gukoresha ngo ni igishoro cya mbere hari abakigira icya kabiri igishoro cya mbere cy'umukobwa igishoro cye saguhatinya kubivuga hano muri iyi si ni umubiri we bahungu mufite mentalite yuko umukobwa ikintu cya mbere kimuranga ari umubiri wiwe
namwe bakobwa aho ko ntabahari mwumva ko umukobwa ikintu cyambere ari umubiri wiwe please muhinduke barahinduka iki kandi ari kuba ngiye gutanga motivation speeches barwaye depression abahungu bafite ibibazo aka kanya kugira ngo umenye ko umubiri wawe genga ukeneye si ukora si nkora none se wampaye amafaranga kandi ubiguye abahungu barenga 10 kugira ngo umenye ko umubiri wawe ukora wampaye amafaranga y'inzara wampaye amafaranga y'umusatsi okay ubwo hakora ijwi se guhamagara se ubwo hakora ijwi ntimuba muziranye se urabonana n'umukobwa kabiri ngo nyine nkeneye kwiyitaho ku mubiri wanjye nyine igishoro cyanyu ni umubiri wanyu pe urabyemera ko ukunda umuntu ugira urukundo mugira de umukobwa mugenzi wanjye ashaka gushaka amafaranga yamuhereza bishobanuye ko umukobwa ari igishoro uzi kugira ngo bimenye urwego byafashe se umuhungu mugenzi wawe yagize ikibazo ntiwamufasha ubugize ikibazo n'icyo cyanjye y'umuhungu ugira ikibazo ku bantu batatu se urampamagaye uhise uhamamagara urunaka uhamagaye Yves uhamagaye John uhamagaye jewe uhamagaye ba Korode uhamagaye bande mpa amafaranga bose bakusanyirije hamwe ese njye kumva ko washyushye cyangwa namagambo ari gutuma washyuha hano hantu ubwo urashyushye nyine nawe umubiri wawe n'igishoro kambabwiza ukuri n'igishoro nteze gucuruza kambabwiza ukuri ndi gucuruza umunwa wanjye ahantu umunwa ni iki amagambo yanjye to be precising dukoresha amagambo ariko umubiri wawe umubiri wanjye uri gucuruza hano nshobora kuza no mfite isura ireba hari hejuru nkaza nkavuga mu kanyumva byemere ko abakobwa i Kigali bakora iki barabo bacuruza umubiri ntago nabyanze abakobwa bari bakize badakoresheje isura zabo umubiri wabo bame hano mu gihugu nkirewe boss lady wowe boss lady n'abagenzi banjye benshi umbwira urugero ko umukobwa akize kora umubiri wiwe bande mbwira abakobwa 5 hano muri uyu mujyi ego nzabafatira umwanya ariko abanyarwanda muri rusange reka mbabwire ntago uko tutabazi kababwiza ukuri sibyo rero usigabona umukobwa yacize imodoka uretse Seri Shiriva tuza akaza akora akora ikintu mubyinnyi ubwo tuza akaza akora sibyo ego nta bandi bakobwa 3 bakiza hano mu Rwanda uza akazi kabo you're the queen nanjye ngo you're the queen sorry muvuge nawe mucaho you're the queen ntago ndamubona ngewe sibyo koko umwumva akora iki sindamara simbizi ahora habwa imodoka zabona imunsi kuko habaye iki ese ungiye kwa abantu maze iminsi bavuga ngo you're the queen habaho buretse ngo n'abandi ntago ndibutinye kubavuga sibyo ngiye kambwira ko abakobwa nzi bafite ibintu bakora kandi bifashisha ari yakora akora iki n'umukinnyi film n'umwambasaderi bari abagenzi be bose babara ntaguzi ibyo byose bayimuhaye kubera ubwenge se yarafite kurusha abandi cyangwa n'umubiri iki nicyo kibazo cyanyu ntabwo ushaka kumenya ko umuntu afite ikintu akurusha ngo ubyemere ubimuherere uretse gatoya ndashaka uze kumpa abandi noneho ngewe mite nkunonoserera nkubwira abo bose mpereza ari abakobwa benshi bampereza ari yakuru bamuhaye isura isute yakoresheje umubiri we nawe yakoresheje katwashe ntafite duka tuzi twese yarikuye he yarikuye umukobwa arahasolinga ese kuki mutajya mwibaza iyo umugabo afite iduka ngo nyine ni kukubaza yarikuye ntiyakoresheje umubiri wese ibyo naho yabikuye si aho yarikuye sibyo kuki ubonye umugabo ufite iduka ryiza ufite imodoka nziza kuki ushaka kuyicaramo se ntabwo ari ibyo ndi kuvuga kuki utavuga ngo uriya mugabo yakoresheje umubiri kuki mpagarara ku muhanda nka karifuti bakayinyemura bakayiguka genda ubukoresheje iki abakobwa abantu benshi batubanaho abanyantegenye yes hari impamvu babonamo abanyantegenye urumva yaba ushobora kuri umugabo nkayakumama akayima njye nakubajije ngo umwana w'umunyeshuri wiga muri segonderi umwana w'umunyeshuri urangije segonderi utaratangira gukora atunga telefone gute ya 1,500,000 hari igihe usanga afite iwabo babifitiye ubushobozi usanze noneho umwana w'umukobwa usanze waba ari abakene badafite ubushobozi hari abana bazi guhasolinga agahasolinga muri segonderi ngewe na abana bazi guhasolinga akava ku ishuri saa 10 ngo ndi bujye gushaka akazi ahangaha akamenya ngo ndakora akazi ahangaha umunyeshuri yiga muri interina yatangiriye ishuri yiga interina arangije ishuri ako kanya akirangiza ishuri aciyeho icyumweru isegura telefone ya 1,500,000 iyo telefone ayikuye iwanyu baba bafite ubushobozi bwo kuyiguhereza babaye ntabwo bafite noneho ukabona umwana telefone hari igihe uzi gukora pe mu cyumweru kimwe ukomeza gukora 1,500,000 hano mu gihugu hari umukobwa uzi byagenze gutyo umwe babiri yayikuye hembwira ko byagenze gute shiri wanjye ni wa mubiri wavuze batunzwe n'imibiri yabo rero hano gishaka kujya umuntu akagukunda nje I have many examples y'umuntu umwana arasoza akagwa konake afite umuntu umwana buretse
video yacu bushize twabwaga ibintu by'urukundo iyo umuntu agukunda aguha byose nta kintu umuntu ugukunda yakwima buretse sibyo reka tujye cyangwa ngukunda nkaguhereza iyo telefone ntabwo unyigwaye kubera ko umubiri wawe igwaye biki ndagukunda reka nkubwire ku bwanjye guta umwana w'umukobwa arangije kwiga nona ejo ukabona umwana w'umukobwa iwabo wari ubizi ko ari abakene amafaranga bafite arangije segonderi cece kamanza mvuga isi arangije segonderi yize muri interina kuva yatangira kugeza ubu ngubu icyumweru kiratobotse umwana w'umukobwa ubona afite kontake n'imodoka bivuze ngo wa mubiri we wamuteganyirije ibintu byose uwo mukobwa rero sibyo uretse nshaka ubanze uhe abanyarwanda bayabikuye waretse nkabanza kubaza ikibazo kimwe iyo umusore arangije kwiga agakubita inzu hariya agashyira imodoka hariya agashyira iduka hariya mutekereza iki umuhungu aricara akabumba amatafari uri kubyumva umuhungu aricara akabumba amatafari bumwubakira umuhungu arangiza ku ishuri afite tageti yo kubaka umukobwa arangiza ishuri afite tageti yo gusirenga kuba umusirimu nk'ababandi voilà ushaka kumumvisha sibyo gutagetinga ni imagine ko umukobwa ngo Shadibu akabikorera sorry Shadibu bakoze ibiki ntabyo nzi icyo ni umukobwa uri hano mbona mwiza uri kuri social media twubaha ukora iki akazi Shadibu akora akazi kambwira ntako nzi ibaze ko nyine ntakuza atunzwe n'iki icyo mbona asa neza ari hariya atunzwe n'iki mwishizemo hageri yasobanura nkora iki atuze cyembwe icyo atunzwe n'umubiri we mwitinda kubivuga harakuko tuzwe imibiri yabo on social media sibyo aba influencers kare kose wahakenera iki aba influencers sibyo kambabwira ngo umubiri ntabwo cy'igishoro cya mbere urabye nakora abakobwa hano hanze beza ataza ngo afate telefone ashyire hano afate vlog ataza ngo ashyire telefone ahangaha kwereka abandi noneho ntabwo ari kwerekana umubiri buriya bari abantu ntabwo bacuruza umubiri ntabwo aza ngo uhagarare ari kwerekana iki sorry ntabwo aza ngo uhagarare imbere ya kamera cyangwa ari kwerekana iki ngo ahagarare ari kwerekana iki ntabwo shiri wanjye bano ba vloggers nakoresha Instagram uza amafoto uzi kugira ngo koga posting photo ifoto yambaye ubusa kugira ngo agaragaze umubiri imufashe rero none abagabo mwigize kamanze mbivuga karokano abagabo mwigize center life y'abakobwa bose mwarazi mwimagine ko ubuzima bwacu buri centralize kuri mwebwe ariho tuzingiye umukobwa ariyambara akantu kageza ahangaha arakurura abagabo umukobwa aripfa umusana arashaka umugabo umukobwa arasa neza nje ntago nakambara ngo nse neza ngo nishimishe ku giti cyanjye ngende nirebe muri Miranda be like Debra so mwebwe mwishize nkako akantu kose dukoze please guys ntago imbyose dukora ari ukwera mwebwe man ibyo bintu mubibyikure aho rero uri gukoresha umubiri wawe nshobora kwambara uko ntago ndi kukoresha nje ndi gushaka gusa neza sorry ndi gushaka gusa neza ku giti cyanjye ariko abahungu mwaragiye muri yemera mwigira abana b'abahungu muri yemera mwijya umugabo aramba turamukobwa ashaka kubakurura wa muhungu rero turabyongeraho wa mugani wawe nta nakagare wigirira ntaki wabona umukobwa yiyambariye neza ngo ari kunkurura yabo nibyo navugaga wa mugabo w'amafaranga buretse naguhaye umwanya uravuga please umugabo w'amafaranga nawe atari kunkurura nje naje ahantu two ndi buhure nawe nje nagiye muri yemera ngura kenda nagakunze ndakambaye ko ndashaka gukurura abagabo please ntago tubitaye kucyo uvuze ngo nta nakagare bivuze ngo uri gushaka kwereka umubiri wawe naba afite utugare n'utwo tumodoka oya buretse ese kuki mufata buretse nta nakagare wigirira nta nakamodoka wigirira ariko bivuze ngo wowe wambaye uko kugira ngo wereke uwo mugabo umubiri wawe ufite iyo modoka kugira ngo nawe ubone kuko nta bushobozi ufite bwo kuyigurira nongeho ndavuga ngo n'uwo w'imodoka shobora kuba nagiye w'imodoka ntazi ko ndibona hamusange nambaye ariko wowe byambaye ibyo bintu kugira ngo akure nambaye nayambaye uyu mwene njye kugura nari ko nzahura na Stone uyu mwene njye kugura nari ko nzahura na Claude mwene njye kugura nari ko nzahura na John no uyu mwenda njye nawe wabambaye kubera ko wabonye kuki nawe ukunze ajya mu iduka ndawukunda wabonye ko umukobwa uri gutanga uri kwerekana umubiri we ubwiza bw'umubiri kugira ngo abone ibindi birenze rero man abahungu ibyo bintu mubikure mu mitwe yanyu nta mitwe nta ubuzima bwacu aha reka ngo ikindi kintu dufite ibintu byinshi uzi ibintu byose dufite uzi ibintu abakobwa tugira dufite guhangayikira ariko abahungu mwisemo ko tubatekereza bimutsina dufite ubuzima bwacu dufite life yacu tugenderaho ntago ari mwebwe buri gihe duhora dutekerezaho dufite life ahead yo kutekereza ejo dufite ingo zo kuzubaka dufite abana bo kuzabyara murubaka samwe mura dufite
dufite ubuzima bwinshi dufite natwe ubwacu bwo abakobwa bamwe muri mwe abakobwa bamwe muri mwe uriya mukobwa ari kwicara kuriya kugira ngo umuhungu amurebe ndaryama ari kuryama kugira ngo umuhungu amurebe wari wabona umukobwa ugenda akireshyashya kuri you know the center of our life please noneho hari abakobwa mwiharaje kwicara uretse hari abakobwa mwiharaje kwicara muri hoteli mugafata agakoka-kola kugira ngo mwerekane imibiri yanyu ukaka agafanta uretse manze mvuge ibi bintu birahari biraneze ukicara kuri hoteli uri kumwe n'igikundi cy'abakobwa kandi muragenda mukiregera ahantu hari abasaza mubona bafite irari kugira ngo mutange imibiri yanyu babaha amafaranga hobwe mwibwira riryanyu ry'abagabo niryo rituma mutekereza ibintu ubu ngubu ndazi niya impamvu iryo rari abagabo ribica ceceka nkubwire irari abagabo ribica kubera ko baba bafite amafaranga uko mutazi kwikontrola hanyuma kuki iryo rari rimwica yakuzaho ukamwemera kugira ngo aguhe amafaranga ese mwemeye gute okay mbaye namukunze ntabwo uba wamukunze wakunze amafaranga ye nshobora kumukunda nta rukundo mufite bibako ahubwo uratanga umubiri we nurangiza uko arabivuze love has no limit nshaka gukunda byo birashoboka ariko ntabwo bisobanuye ngo n'amafaranga yawe nakurikiye byo biri mwarabyihaye mwebwe mufite abandi bahungu ku ruhande muhengeka ariko imibiri yanyu mwavuye kuyitanga babahungu bakarya kuri y'amafaranga yayo please mwebwe nibyo mwishyizemo abahungu urabyemera ko imibiri yanyu ari ibafitiye akamaro urabyemera ko abakobwa mudafite ikintu kimwe mwatagarane ese uziko dufite umutwe urabyemera uziko dufite amaboko nk'ayo nene so umutwe bakire barawureba erega hari abasaza bafite amafaranga yabo bro nzajya gukora akazi utuzi turabireba none se abakobwa mukora iki ko imibiri yanyu bwo ubwanyu ni ubwanyu imibiri yanyu ushaka kumenyera ko gakora ko kuki abakobwa babise buretse gore kuki umuntu avuga ngo hari umukobwa mubi aba influencers akobwa baba kuki ari umuntu avuga ngo hari umukobwa mubi kuki umukozi w'umwana w'umukobwa wo mu rugo sibyo uretse ceceka yemera ku giti cye agakora akazi ko mu rugo kuko uzira ngo ayabonye amahirwe yo kubona abo basaza ntiyakavamo akajya kubona abo basaza mu amafaranga byemera ko ari abakobwa beza pe ubone nawe uri kwagata umukobwa ni mwiza wicaye hari uri gukora amafaranga make kuri 70 ku kwezi cyangwa 50 abo bantu ntago arahura nabo ntibaramubona barababona baramubona please ntarabone abagabo please mana mwikugira center ubuzima bwacu mwikigira abantu bareze ntacyo okay munagifite muri cyo please nanjye kuvuga nabi mu mbabarire ariko ntago ari mu center lebo cyo twakivuga tukakiraho reka turindire comment bazatera muri iki kiganiro mu mbabarire tuzakomeza kino kiganiro twumva comment bateye muri iki kiganiro nkumva ko yego hari tuze n'abandi bantu tubikoreho debate byeruye binararibonye sibyo byeruye kuko gusa you men please kuko uri umukobwa ntiwabyemera sibyo reka dusoze ikiganiro cyacu reka dusoze ikiganiro cyacu kugira ngo abantu benshi tubuze nta n'umwe bwemera ibyundi ntabwo ndi bubyemera nawe ntashobora kubyemera ahubwo mwebwe ku giti cyanyu bivuze ngo nta mwanzuro turi bufate yego umwanzuro urafatwa namwe umwanzuro urafatwa n'abantu batuye isi umwanzuro gusa abantu mwese mumeze nka Stone uri aha ngaha waba ameze nkawe mufite ibyo mwumva bidafatika abameze nkawe Debora mainly abagabo mwigize the center of our lives ese Debora abantu bameze nkawe bafite imyumvire kumva ko ubizi neza ko ibyo bintu bibaho keep it up afiyumve keep it up duhasolinge dukore imbere ni heza byemere okay reka dushimire abantu mu mbabare muze kwandika muri comment mutubwira uko ibintu bimeze sibyo abantu bashimiye cyane turabakunda nubwo umunsi byabaye umunsi abantu twabanye mu kiganiro cy'urukundo ko tuzatubana uyu munsi tuba tugomba no kureba ese abavuga ko batunzwe n'iki kintu nicyo kibatunze koko cyangwa arandi maboko akora turabigira njyewe mpamya yuko abakobwa benshi batunzwe n'imibiri yabo mutwanzurire hanyuma nimurangiza kutwanzura tuzagaruka umwe avamo yemera koko kuko abantu bazabamwemeje sibyo nimwe mukwiye kuduhitiramo igisubizo yes mukomeze mudukore subscribe share ndetse na comment tuganira namwe ndetse tubana namwe mu biganiro byacu bya buri munsi abantu bakomeze bakunda cyane and keep subscribing keep sharing and keep commenting and liking our video